ஞாகசானி மன்னா முஜே யுவாஞ்சே ஓஹோரண்ணம் நாஞ்சே உந்திந்தாமு நாஞ்சே சாஞ்சே உப்பித்தே தோரோ அச்சிருமு தீமாவாஞ்சே Amazina yanjye nitwa Barengayabo Yves Tarcisse. Aho nturuka, aho mba, mu buzima busanzwe nzwi ku izina rya Bonheur. Mpamvu banyise Bonheur no mu busanzwe umusore ufite courage nyine biragaragara tu kandi ndi munezero iteka byose mfite sourire. Bo umuziki nawe utangiye kuva kera mu butoya ndirimba muri Sunday School ariko ngakupita n'akagoma birangira njye muri korali ya Sunday School y'abana ndazamuka ngeze mu wa mbere secondaire 2011 numva ntibihagije ntangira kwitinyura ariko 2014 na gatatu nibwo natangiye kugira igitekerezo ndavuga ati ubundi wakwandika numva byose birashoboka ndagenda ndandika nyine birakunda ndavuga ati burya mfite impano bana tangije tayari umuziki mba mutangiye gutyo by'umwe ariko 2013 urugendo rwa muzika yanjye cya mbere ndi umukristo mbo ariko nta bidasobanuye yuko n'izindi ndirimbo ntajya mbura kutazumva ndazumva ariko by'umwe ariko hari ibitekerezo bindimo hari umuriro waka muri njyewe numva ko ngomba gushyitsa hanze abandi nabo bakagira ute bakumva ikindimo bakumva ibitekerezo bindimo byo kubaka by'umwihariko ubukristo n'ibitekerezo byo kuzamura no kuzamura ubukristo muri rusange mbere na mbere impamvu nahisemo umuziki umuziki ni ikintu umuntu aba arimo akumva aratuje ukumva uraruhutse muri wowe iyo uri mu muziki uba uri mu yindi si niyo mpamvu nanjye mu kuririmba numvaga ndi mu yindi si kwa numu ndanje ndabaye ati si kuki njye ntaba umuhanzi ariko by'umwihariko ndabaye ati si ibintu byose bidafite intego biba bigiye gupfa mbere na mbere reka mbanze nshake intego nese ninjye mu muziki nzaba mfite iyi intego ati rero intego yanjye nta yindi nimba nkannye iby'umuziki ngomba kugira hari uwo niyumvamo hari uwo njyewe ndiwe ngomba kugira igitekerezo runaka muri sosiyete nyarwanda bitewe n'uko mbona abantu by'umwihariko abakristu dusengana mu macace abo tugiye dutandukana cyane cyane urubyiruko by'umwihariko ndabona ati se umuntu yababwiriza gute ushobora kubwiriza ukoresheje umuziki kuko hari ijambo wameze rishobora kuba ari kurimo wakoresha ni muri ubwo buryo rero intego zanjye ni ukwamamaza ubutumwa bw'imana mbinyujije mu buryo bwo kuririmba murakoze mbere na mbere reka mpere kuri YouTube bantu mwese mukurikiye YouTube aka kanya rwose mugerageze mukore like nyinshi comment nyinshi share nyinshi nanjye mu ntore abantu muzi Bonheur kuva ari mutoya kugera uyu munsi ahageze kuri iyi myaka mu ntore kwa kundi nyine mwanyerekaga ko mu nyishimiye n'uyu munsi mwanyishi n'uyu munsi mwabinyereka mukoze ama like menshi mugakora ama comment menshi cyane mugakora subscribe na notification ikindi rwose mukunde ikintu urimo ugikunde kandi ugikore ufite intego yawe ya buri munsi abantu rero turi kumwe mwese mufite impano ntiwitinye wumve ko ushoboye kandi wumve ko aha nahawe uyu ni umunsi wawe kugira ngo werekane umuriro ugurumana muri wowe ahasigaye tuzamure sosiyete nyarwanda ntabwo twavuga ngo tuje kubaka umuziki kuko hari abatubanjirije kandi nanone ntabwo tuje gukora guteraho itafari rikomeye cyane icyo tuje gukora ni ugusangiza ibitekerezo abandi noneho natwe bakabona ibiturimo
kuko nubwo tuba twicaye mu rugo cyangwa tugenda mu muhanda ariko hari ikindi gitekerezo runaka cyakubaka sosiyete nyarwanda gishobora kuba kikurimo. Nkamwe rero mwitabiriye competition, namwe mudukurikiye kuri televiziyo ngo Star mugerageze mwumve abari kwitabira izi n'impano dukeneye ko ejo hazaza abasaza ba Muzee Abdul Makanyaga nibamara kugenda abari mu mpara nibamara gutuza natwe urubyiruko abari twe tuza dukomerezaho kandi twe gutuma umuziki nyarwanda ukendera ahubwo tukomeze kuzamura ibendera ry'u Rwanda mu muziki. Murakoze. Okay, ndaririmba by'umwihariko kubera ko nafashe gospel, ndaririmba indirimbo ya gospel, indirimbo ya Jules Sentore. Anje namenye ko ari wowe mutanga bugingo, namenye ko ari wowe ukwiringirwa, ngira nti nyagasani Mana mugenyi wanjye uhorana nanjye undinda mu ntambwe zanjye ngufite ituro akira umutima wanjye ubu wewe nanjye mbuwawe. Warakoze Mana, warakoze Mana, nahumiwe, warakoze Mana, mukuru waruta yo, warakoze Mana. Tenzi, nahise reka mpimbaze Uwiteka, Kristo Yesu nkeka. Reka mpimbaze Uwiteka Yesu Kristo nkeka, amateka ye ari mu isi yose kandi giteka, ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi, iryo sezerano rye ryahumetswe rire mu bugingo, yaducunguje amaraso y'igiciro cyinshi, mu rukundo rwe turinda amagana maza. Ibyo byose bibaho kuko ari we jambo rizima, ryaremye itangiriro kandi burya ni naryo ririsoza, ibitugoye tubigenze z'ijambo rye, ibitwibasira tubihagarika n'ijambo rye. Ukristo ni we jambo rizima ryubaka ubuzima, ni we buye rizima rikomeza insika z'imfuruka z'ubuzima, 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 z'ubuzima. Kristo ni iki? Kristo ni we jambo rizima ryubaka ubuzima, ni we buye, ni we buye rizima rikomeza insika z'imfuruka. Muze duturize muri Kristo w'indahemuka, kuko ari muri we icyahagaritse n'ijuru kiroha, gushikamira muri we bikwambika ishusho yo kubahwa, mpamirizwa kuri we n'ijambo ya nanitse mu kanwa. Ikibyerekana, ikibyerekana, Kristo ni soko nshorera mu mizi y'igiti kizima, y'igiti kizima giteye hafi y'uwo mugezi. Ntikigira, ntikigira ubwoba bw'ibihe bihindagurika, natwe, natwe tuva muri we, niko turi nawe ngwino mugemo. Ibitugoye tubigenze z'ijambo rye, ibitwibasira, ibitwibasira, tubihagarika n'ijambo rye. Kristo ni iki? Kristo ni we jambo rizima ryubaka ubuzima, ni we buye, ni we buye rizima rikomeza insika z'imfuruka z'ubuzima, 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 z'ubuzima.
z'ubuzima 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 Kristo ni iki Kristo ni we jambo rizima ryubaka ubuzima ni we buye rizima rikomeza insika z'imfuruka Isango Talent Promotion Niba wifuza gutora umuhanzi kugira ngo abashe kwegukana irushanwa urasabwa kureba video ye wayisharinga kanda like tanga ibitekerezo kuri iyo video bakunzi ba Isango Star mukomeze mu ryoherwe n'ibiganiro byacu dupostinga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram Twitter na channel yacu ya YouTube